nta muntu utanyura imbere ya mwarimu. Umuntu wese yanyuze imbere ya mwarimu, na nyakubahwa perezida yanyuze imbere ya mwarimu. Murakaza neza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe imyanzuro ndetse n'ibisubizo by'ibibazo byagaragaye mu nama nyunguranabitekerezo yo Minisiteri y'Uburezi yagiranye n'abarimu bose. Tariki 31 z'ukwezi kwa karindwi guhera ku isaha ya saa 4 z'amanywa nibwo inama yatangiye ya Minisiteri yagiranye n'abarimu. Iyo nama yabaye igihe kinini ndetse yafashe mu masaha ya saa 8 kugira ngo isozwe. Hibajijwe ibibazo byinshi, hafashwe imyanzuro myinshi, hari benshi bibazaga ibintu gusa basubijwe. Ibyo byose nibyo twakusanyirije hamwe kugira ngo tubanyuriremo. Inama ikaba yize kuri ibi bintu 10 bikurikira tugiye kubabwira, ari nabyo turi buze kubasobanurira muri rusange uko bagiye babivugaho buri kimwe step by step. Ku ikubitiro rero ingingo ya mbere babanje kureba uburyo umushahara wa mwarimu wiyongereyeho, ikigero umushahara wa mwarimu wiyongereyeho kuva mu mwaka w'2006 kugeza muri uyu mwaka tugezemo. Kabiri barebye ku buryo bwo guha umwarimu cyangwa se abarimu amahirwe yo gukomeza kwiga kaminuza, ubwo n'abarimu bari mu kazi. Gatatu bongeye biga ku kintu cyo guha abarimu ibyo bita mutation cyangwa se transfer, kwimurwa. Transfer hari benshi babikenera, izo transfer bazikora bari kugira benshi ngo begere imiryango yabo. Aho naho turi buze kurebera hamwe uko bagiye basubiza bibazaga kuri ibyo bintu ndetse uburyo wasabamo kugira ngo ubashe kwimurwa koko. Inama yongeye irebera hamwe ibibazo 10 bikunda kugaragara ku barimu, nk'ubusinzi, isuku nkeya, gusiba mu kazi ndetse no gufata ku ngufu abo bigisha, ubwo ndavuga abanyeshuri. Ibyo byose turi buze kureba imyanzuro izajya ifatirwa abantu bakoze ibintu nk'ibyo. Ndetse barebeye hamwe ishusho y'abarimu muri rusange. Ese muri ELV harimo abarimu bangana iki, muri OLV harimo bangana iki, mu nshuke harimo abarimu bangana iki. Ibyo byose babirebeye hamwe turi buze kubibasobanurira. Bongeye bareba ku kibazo cy'ubwitabire bw'abarimu, ubwo ndavuga abarimu bakunda gusiba. Abarimu bakunda gusiba mu kazi nabo hari ibyo babavuzeho, hari imyanzuro bagiye kubafatira. Usibye ko niyo myanzuro yari isanzwe iriho, nibyo turi buze kubanyuriramo nyine uko bagiye babyanzura. Ndetse kandi barebeye hamwe akarere gatsindisha cyane mu gihugu mu mashuri ya O level, ubwo ni amashuri abanza 3, ndetse n'akarere kari ku kigero cyo hasi mu gutsindisha. Barongera bareba akarere gatsindisha cyane mu mashuri yisumbuye, ubwo ni hejuru muri senior 6. Ubwo nukomeza kumva iki kiganiro kugera ku munota wa nyuma uri buze gusobanukirwa neza ese ni akahe karere gatsindisha kurusha kandi, kurusha ubundi burere bwose. Barebeye hamwe kandi ibintu bigenderwaho kugira ngo umwarimu azamurwe mu ntera mu kazi. Kugira ngo umwarimu azamurwe mu ntera mu kazi hari ibintu bagomba kugenderaho. Bongeye barebera hamwe ese ni abanyeshuri bangahe bishurirwa na leta. Nawe icyo kibazo ndabizi kukibaza. Wakibaza ngo ni abanyeshuri bangahe bishurirwa na leta. Ese bishurirwa kangahe ku ijana? Ese kugira ngo wishurirwe na leta ugomba kuba wiga iki? Ibyo byose uri buze gusubizwa muri iki kiganiro. Basoje rero bagaragaza impinduka zikomeye zigiye kuba ku banyeshuri bize TTC. Ubwo abanyeshuri bize TTC cyangwa se bize mu bigo nderabarezi, mwese hari impinduka zikomeye zibareba mugomba kuza kumva muri iki kiganiro zo bizeho bakabona koko bikwiye, biraza gutangira gushirwa mu bikorwa mu minsi iri imbere. Hari n'izindi ngingo nyinshi bizeho zo tutiriwe tubabwira ahangaha turi buze kubabwira mu kiganiro mo hagati. So nyemerera rero dutangirane mbasobanurire ingingo ku yindi, tubagezeho uko byagenze, imyanzuro bagiye bafata ndetse n'uko bagiye basubiza ibi bibazo. Gusa mbere yuko dutangira ndagira ngo ufate amasegonda 3 kandi subscribe, like, share ndetse utange na comment bitewe n'uko wumvishe ikiganiro. Ingingo ya mbere, mu nama bagaragaje ko kuva mu mwaka w'2006 kugeza muri uyu mwaka turimo, bagaragaje ko umushahara wa mwarimu muri bantu bigisha mu mashuri abanza, ubwo ni primary, wiyongeye ku kigero cya 88%. Naho kubigisha muri secondary cyangwa se amashuri yisumbuye, umushahara wa mwarimu wiyongeye ku kigero cya 40%. Murumva neza ko uburezi hari aho bugana bufite icyerekezo. Niba umushahara wa mwarimu wariyongeye ku kigero cya 88%, birumvikana neza ko leta hari ahandi hantu ishaka kugeza uburezi. Umwarimu wo muri secondary umushahara yafataga wiyongeyeho ikigero cya 40%. Ingingo ya kabiri ivuga ko mwarimu ahabwa uburyo bwo gukomeza kwiga kaminuza igihe ari mu kazi.
ubwo aba yigira ku cyo bita scholarship. Mu nama bagaragaje ko abarimu basaga 1447 aribo bamaze guhabwa scholarship yo gukomeza kwiga kaminuza, ndetse bagaragaje ko buri mwaka batanze urugero nko mu mwaka w'2024 abarimu basaga 300 nibo bahawe scholarship yo kugira ngo bakomeze kwiga kaminuza bishyurirwa na leta. Murumva neza ko ku bantu bari muri primary, ubwo ni abarimu ba primary, mukomeje guhabwa amahirwe yo kugira ngo mwige kaminuza kuri scholarship. Niba abantu basaga 300 bahabwa scholarship na leta buri mwaka, birumvikana neza ko hari urundi rwego uburezi bushaka kugezwaho. Abibazaga rero ku mibare y'abarimu bafatwa kugira ngo babashe kwishyurirwa kaminuza, murabyumva neza ko ari abarimu 300 bafatwa buri mwaka kugira ngo bishyurirwe kaminuza. Ingingo ya gatatu ariyo yavugaga ku buryo abarimu basaba mutation cyangwa se baba bakeneye transfer kugira ngo bimurirwe aho bakoreraga bajya ahandi. Ni benshi cyane, hari ibintu rero baba bagomba kugenderaho kugira ngo bakwemerere iyo transfer yo kuba wahindura ikigo wigishagaho ukajya ku kindi. Mu nama bagaragaje ko kugira ngo umuntu asabe transfer cyangwa se guhindurirwa ikigo, nuko byibuze agomba kuba amaze imyaka 3 ku kigo runaka yigishaho. Nusaba transfer umaze imyaka 2 ahantu uhigisha, birumvikana neza ko iyo transfer yawe itazigera ikunda. Yego hari n'ababa bujuje iyo myaka 3 ntibikunda, ariko biterwa na maximum number y'abantu baba basabye. Gusa bagaragaje ko kugira ngo usabe ugomba byibuza kuba umaze imyaka 3 kuri icyo kigo wigishaho. Bongereye bagaragaza impamvu ko biba akarusho iyo umuntu ari gusaba asaba ku mpamvu z'uburwayi. Hari abantu baba bafite impamvu z'uburwayi zibatera kwimuka, cyangwa se nk'abantu basaba bitewe na divorce, atekereza ko cyangwa se umugabo cyangwa umugore yamubwiye ko naramuka agiye ku kigo kiri kure y'aho baba batazabana bitewe n'impamvu runaka. Hari ibibazo biba byihariye bituma umuntu bamuha transfer, ubwo harimo uburwayi ndetse n'impamvu z'imiryango, gusa ukaba ufite ibyemezo bibigaragaza. Ku ngingo ya 4 batanze imyanzuro ku bibazo bikunda kugaragara ku barimu. Abarimu bagira ubusinzi, isuku nkeya, kutitabira mu kazi ndetse no gufata ku ngufu abo bigisha abanyeshuri. Ku barimu bafite ikibazo cyo kutitabira cyangwa se gusiba, umwarimu uzajya usiba 3 kikurikiranije azajya akurwa mu kazi hajyemo ababishoboye. Yego umuntu asiba kubw'impamvu, ariko mu gihe utatanze impamvu cyangwa se impamvu zawe zidafatika, bagaragaje ko uzajya ukurwa mu kazi hakajyamo ababishoboye. Ndetse n'abarimu bakunda kugaragaraho ikibazo cyo gukoresha ibiyobyabwenge, bazajya bazana icyuma gipima icyo bita alcohol, bagupime deni kugira ngo babone aho bahera bafata imyanzuro igukwiriye. Ku ngingo ya 5 bagaragaje ishusho y'abarimu muri rusange. Byagaragajwe neza ko muri primary cyangwa se mu mashuri abanza ariho hari abarimu benshi. Gusa nubwo ariho hari abarimu benshi, muri childhood cyangwa se abarimu bigisha mu nshuke, abarimu bigisha mu mashuri y'incuke nibo bake cyane mu gihugu hose. Ndetse ukiva ku ikubitiro muri primary, bagaragaza neza ko abarimu benshi ari abafite icyo bita AD cyangwa se abasoje senior 6. Abarimu bose bari mu kazi, abagaragara, umubare munini w'abagaragara mu kazi ni abafite amashuri 6 yisumbuye. Ndetse ku kintu kijyanye na mutation cyangwa se transfer, uburyo abarimu bimurwa, bagaragaje uburere bufite abantu benshi bakunda gusaba kwimurirwa, ndetse n'uburere bukunda gusabwa cyane ngo abantu bajye gukorayo. Ku ikubitiro Rusizi niza ku mwanya wa mbere, ahantu niho hantu haturuka abarimu benshi basaba kwimurwa. Abantu benshi bakunda kwanga Rusizi bagasaba kwimurwa ngo bave Rusizi berekeze mu bundi burere. Gusa nubwo bimeze bityo, Kicukiro niko karere ka mbere kifuzwa n'abarimu benshi. Abarimu benshi basaba mutation cyangwa se baba bifuza gukorera mu karere ka Kicukiro. Imibare myinshi igaragaza ko Kicukiro ari isabwa n'abantu benshi ngo bajye gukorerayo, mu gihe Rusizi ho ariko karere gasabwa n'abantu benshi kugira ngo baveyo bareke gukorerayo. Ndetse ku kintu cya mutation, bagaragaje ko mutation ikunda gukorwa ndetse hakabamo ama era menshi
bitewe n'uko ikigo uzasanga cyasabwe n'abantu 100 bifuza kujya ku icyo kigo, nyamara icyo kigo abasabye kuhava batarenze 10. Ibyo akaba ari byo bintu bikunda kudindiza mutation, bigatuma abantu benshi batemererwa kujya aho baba basabye. Mu gihe cy'itangira cyangwa se cyishira abarimu mu bigo byo bazakoreramo, Nyamasheke niko karere kahawe abarimu benshi. Ingingo ya 6 ivuga ibi bibazo cyangwa se ubwitabire bw'abarimu bitewe n'intara baherereyemo. Bagaragaje buri ntara, bagenda bavugamo akarere gafite ubwitabire bwinshi n'agafite bukeya muri buri ntara, intara zose ukarenye ndetse n'umujyi wa Kigali. Reka tubanyuriremo. Iyi ni random attendance yakozwe ku itariki 12 z'ukwa gatanu muri uyu mwaka wa 2025. Yagaragaje mu nshuke cyangwa se mu bigo by'inshuke mu karere ka Gasabo ariho hagaragaye umubare munini w'abarimu basibye, kuko hasibye abarimu 175 umunsi umwe. Mu gihe muri secondary abarimu 101 aribo basibye mu karere ka Gasabo, ubwo aho ni mu mujyi wa Kigali. Noneho mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye abarimu bose baritabiriye, aho ngaho nta kibazo na kimwe babonyeyo. Mu gihe mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rubavu muri secondary naho abarimu bose bagerageje kwitabira. Mu ntara y'Amajyaruguru abarimu bose ntabwo bitabira, ariko nanone basanze badasiba cyane. Yego barasiba ariko ntabwo basiba cyane, bari muri range imwe. Mu ntara y'Iburasirazuba bagaragaje ko akarere ka Kirehe muri primary ariho hagaragara abarimu benshi cyane bakunda gusiba. Mu gihe muri segonderi mu karere ka Bugesera ariho hagaragara abarimu bakunda gusiba cyane. Ndetse inama yagaragaje akarere gatsindisha cyane mu gihugu ku kigero kinini ugereranije n'ubundi burere. Barongera bagaragaza akarere kari ku kigero cyo hasi ku bijyanye no gutsindisha. Ubwo barebye muri secondary, senior 6 ndetse na senior 3. Muri senior 3 mu mwaka wa 2024 nibyo bipimo bakoresheje. Akarere ka Kicukiro niko kaza ku isonga, niko gatsindisha cyane. Abanyeshuri batsinze ku kigero cya 56%. Mu gihe akarere kazi nyuma mu gutsindisha muri O level nyine senior 3 ari akarere ka Nyabihu katsindishije ku kigero cya 47%. Muri senior 6 Rulindo niyitsindisha cyane kuko batsinze ku kigero cya 63%, mu gihe muri Karongi ho abanyeshuri batsinze ku kigero cya 55%. Ngire ngo urabyumva neza ko muri secondary batsinda cyane kurusha. Ngire ngo urabyumva neza ko muri senior 6 batsinze cyane kurusha muri senior 3, kuko niba Kicukiro yaratsinze ku kigero cya 56%, ubwo ni muri senior 3, nkaho Rulindo gatsinda ku kigero cya 63%. Muri senior 6 birumvikana neza ko senior 6 ariyo yatsindishije cyane kurusha senior 3. Inama yongerebera hamwe ibintu bigenderwaho kugira ngo umwarimu azamurwe mu ntera mu kazi. Kugira ngo uzamurwe mu ntera mu kazi rero bareba ikigero witabiraho amahugurwa ya CPD, bakareba ikigero wubahirizaho amategeko n'amabwiriza ya Minisiteri y'Uburezi, ndetse bakongera bakareba impamyabumenyi y'inyongera cyangwa se upgrading degree. Ibyo nibyo bintu bigenderwaho kugira ngo uzamurwe mu ntera mu kazi. Bagaragaje ko abanyeshuri 47,845 bishurirwa na leta bakishurirwa ku kigero cya 50% kugira ngo bige amashuri yabo yisumbuye. Abo banyeshuri kugira ngo wishurirwe ku kigero cya 50% ni uko ugomba kuba wiga icyo bita TTC cyangwa se mu bigo nderabarezi. Ababyeyi mufite abana turabagira inama, ndetse na Minisiteri yabagiriye inama y'uko mwagerageza kongera abana mu bigo bya TTC. Abana bajya kwiga senior 6 guhera senior 4 up to senior 6 mugomba kubongera bakaba benshi mu burezi, bakiga mu bigo nderabarezi, dore ko na leta yabafashije iri kubishurira 50%. Niba leta ikwishuriye 50%, andi 50% asigaye niyo umubyeyi yishura. Ndetse inama yagaragaje impinduka zikomeye cyane ku banyeshuri bagisoza senior 6 ariko bakaba barize TTC. Ku muntu wize mu bigo nderabarezi ugisoza senior 6 bagaragaje ko uburyo bwo gukora ibizamini by'akazi butazongera gusubiraho.
barimo bashaka uburyo bazajya babigenza kugira ngo umunyeshuri ugisoza senior 6 yarize TTC ntazajya yirirwa akora ikizamini cy'akazi, azajya asoza ashirwa mu kazi kuko azajya aba yarabyigiye yarize uburezi. Nta mpamvu yo kugira ngo yongere ananizwe akora ikizamini. Ndetse mu nama bagaragaje impamvu nyamukuru ituma umwarimu ahemberwa kuri konti ya umwarimu sako aho kugira ngo ahemberwe ku zindi konti. Ku ikubitiro hajeho impamvu igaragaza ko mbere umwarimu yajyaga gusaba serivisi nko kuri banki runaka, deni mu gihe agiye gusaba serivisi haza nk'undi muntu uje kubikuza cyangwa se kubitsa, uwo mwarimu kubera babaga batekereza ko amafaranga yari make, babona undi mushoramari uje kubitsa amafaranga atubutse, umwarimu bakamera nk'aho bamwirengagije. Ibyo nibyo bintu byatumye umwarimu sako ishirwaho kugira ngo umwarimu ajye ahabwa serivisi nk'uko bikwiye, apana kugenda ahura n'abandi bakamudindiza muri serivisi agiye gusaba. Ndetse bagaragaje ko umwarimu sako iteza imbere umwarimu kuko abarimu nibo bagira uruhare mu gutora abayobozi bakora muri iyo sako ya umwarimu sako. Ndetse hasobanuwe impamvu nyamukuru igiye gutuma cyangwa se yatumye hajyaho gahunda y'amahugurwa ku rurimi rw'icyongereza ku muntu wese ushaka kujya mu kazi k'uburezi. Byagaragajwe neza ko kandi ndetse niko bisanzwe bizi, English ni compulsory language, ni ururimi abarimu bakoresha bigisha. Mu gihe ari rwo rurimi abarimu bakoresha bigisha, niyo mpamvu buri muntu wese agomba guhugurwa kuri urwo rurimi, kuko mu gihe adahuguwe kuri urwo rurimi bizamugora ndetse bigire n'ingaruka kuri wa munyeshuri azaba ari kwigisha. Ibyo nibyo batangaje. Ndetse nyuma y'uko uhawe amahugurwa hari ikizamini ukoresha, wakibaza ngo ese iyo utsinzwe icyo kizamini bigenda ute? Humura, wigira ikibazo. Iyo utsinzwe ikizamini ntabwo wirukana cyangwa se ngo ukurwe mu kazi, ahubwo urongera ugahabwa amahugurwa kugira ngo urusheho kwihugura mpaka igihe uzageza utsinze icyo kizamini, ariko ntabwo wirukanwa mu kazi. Ku barimu bashya bakijya mu kazi, nta mwarimu uzajya ujya mu kazi atabanje guhugurwa. Kugira ngo umwarimu ajye mu kazi azajya abanza ahabwa amahugurwa ndetse asuzumwe. Then nyuma y'uko ibyo bibaye nibwo azajya yemererwa kujya mu kazi, ariko uri mu kazi we azajya ahugurwa ari no mu kazi. Niyo myanzuro yavuye mu nama rero. Ukeneye kumenya impinduka 15 zikomeye zabaye mu burezi bw'u Rwanda zizatangira gukurikizwa muri uyu mwaka wa 2025-2026, jya hano hasi muri komenti harimo link y'ikiganiro, gikoreho ugenda ucyumve cyose ugisoze umenye impinduka zabayeho zigiye gutangirana n'uyu mwaka w'amashuri ugiye kuza. Sawa rero, ciao ciao, turabashimiye, Imana ikomeze ibarinde kandi beza.